Isezerano rya kera, igitabo cya gatatu cyanditswe na Mose cyiswa Abalewi. Igice cyawo ni icya karindwi, umurongo waho ni uwa 34. Haragira hati, kuko inkoro yo kuzunguzwa n'urushyi rw'ukuboko rwo kwererezwa, mbyatsa Abisirayeli mbikuye mu bitambo byabo by'uko bari amahoro nk'abiharo n'umutambyi n'abana be. Abisirayeli babitegetswe n'itegeko ritazakuka iteka ryose.